kabara batipe dukinye ngo barabana Namibibo tibaza uko n'Imani haba n'ukuva hano bakama binjira mu kabara none ushaka kuvuga ko mutsinzwe kubera Imani dutsinzwe kubera Rero turabiyegereje Murenge FC nyuma yaho Murenge FC maze gutsindwa ibirazo bitandatu kuri bitatu reka tuganire n'umwe mu bajueri ukina kuri defense abashe kudusobanurira impamvu bashobora kuba tsinda ibirazo bigera muri bitandatu kandi we defenseur rero mbere ko tukomeza banza wibwira abadukurikiye murakoze cyane amazina banyita Salomo muyoboke rero Salomo twaza tureba akabumbuka Namibia na Murenge FC aho babashije kubatsinda ibirazo bitwovuga ko bikoresha isoni kandi urumwe mu badefenseri kugira ngo babatsinde ibibazo ibirazo byose byatewe niki murakoze cyane abakinyi bamwe bari baje batitegura badaheru santrenema kubera hanze hatangiye gukonja atangiye gukonja ariko hari hashushe ntiharakonja hari hashushe ariko abakinyi benshi baramaze iminsi batitabira entrenema niki gituma batitabira entrenema nanje nawe nabankubishaho ngaho ni impamvu zabo bamwe z'utuzi ariko ikipe irakomeye urebye twagerageje nuko nyine byanzire bari abakinyi babonye nk'ari abakinyi bakomeye bamwe ndango none ushaka kuvuga ko Murenge FC mwebwe mudakomeye oya turakomeye cyane ariko bari urumva ni abantu bahora mu myitozo urumva nawe wababonye ukuntu warimo ariko namwe mu myitozo kuva na zirimwe kugera na gatanu mu mfite imyitozo ikibazo ni abakinnyi batitabira buri gihe entrenema nicyo kibazo twagize gusa nuwe mwanya wabonye wapfuye cyane watumye urebye nko mu gice cya mbere nomero yari yapfuye ni nomero kabiri na nomero gatatu barimo bazamuka bakibagirwa kuza na nomero icumi nicyo kibazo twari twagize ariko nyuma wabonye ko baje kubikosora tugerageza kwishura nuko nyine tutishyura byose twishyura ibitego bine gusa okay none urabwira iki abafana babonye mutsindwa bino birazo byose abafana ni ukwihangana batwitegure muri tournament tugiye gutangira indo vuba cyane turakomeye kandi tuzatsinda nuko twaruzinze uyu munsi ariko ubutaha tuzatsinda kabisa abafana bihangane batubabarire ubutaha bizagenda neza murakoze murakoze cyane rero reka tuganire na perezida perezida wa Murenge FC mbere nyuma yo kuganira rero n'umwe mu madefense yaradusobanurira impamvu batsinzwe rero nkawe perezida reka banza wibwira abadukurikiye ninde tugiye kuganira njye banyita Nkunzi ndanyuzwe bihozagara umunyakara mwishwa w'abahima urakoze cyane rero Nkunzi ushinzwe iki muri Murenge FC ndi vice president uri vice president noro kuba Murenge FC itsinzwe bino birazo bingana gutya kandi uri vice president wewe byatewe n'iki kwanza ikintu nyobasha kuvuga ku byabaye twakinye ni timu iri ikina division ya mbere kandi twego dukina muri division ya gatatu so bari hejuru cyane kuturusha niyo mpamvu badutsinze ariko natwe twagerageje no abakinyi bacu benshi baba bari mu mashift bakaza asigaye iminota itanu iminota icumi ngo game itangire ntabona umwanya wo kuwominga apu umwanya wo kuganira n'abakochezi so bakamapfa kwinjira gusa mu kibuga nazo bizaba bitsindisha itimu so noneho ushaka kuvuga ko bari abandi bo badakora amashift nk'ayo mukora wewe barayakora ariko kurumva ni itimu iri kuri level yo hejuru ushobora twemwe kurumva abantu bakina muri division ya mbere dukina muri division ya gatatu so ibo nyine umupira bawutwara serie kurusha twebwe so yeah twebwe abakinyi bacu benshi gusabaza gusa gukina ku enjoy ngako bari bo babikina nkaho ari career yawe none se kubera kimwe bwo mutabishiramo ingufu ngo mu bikore nka career haburike no butesi bw'abanyamurenge bw'abasore b'abanyamurenge nkawe president twobishinja wewe nimba utabasha gukordona abasore bawe cyangwa se abajueri bawe ni wowe twashinja amakosa umva ikintu gihari ni ikingiki sasa twebwe abanyamurenge tuba dufite abanyamurenge tuba dufite ibintu byinshi cyane twabona nk'ubu nyine hafi y'abakinyi bose batanu baza batangira mu itimu ntibaje ngo bagiye muri korari abandi ngo bagiye mu bitaramo abandi ngo bagiye muri ibi ngibi so ntabwo twoba seriye tuvuge ngo tubaye seriye dufite izindi gahunda zinshi tuba turimo kabara abatipe dukinye ngo barabana Namibia bo ntibaze uko n'Imani haba
nukuva hano bakama binjira mu kabare none ushaka kuvuga ko mutsinzwe kubera imana dutsinzwe kubera yuko dufite izindi programme zinshi zidatuma twese tubonerana umwanyumwe n'ibyo gusenga birimo nabyo none nyuma yo kurazwa bino birazo byose mufite izihe ngamba na Brazil bayitsinze umunani kandi yari wabo twego gusiyo twavuga aba ngaba batweretse yuko dukeneye practice cyane nyinshi kuko warebze kuvuga ngo mutsindwe bino birazo niye niye side cyangwa se niye nimero mwabonye iri wiki cyane muvuga ati aha ngaha niho tugomba gukosora kugira ngo wende ubutandi bizabashe gutsindwa ntago two blaming atuvuge ngo kino gice nico cyasindishije timu itimu yose twatsinzwe tuzadutsindwa tugatsindwa twese ari abafana ari abakinyi ari abakoci twese turatsindwa twatsinda twese tugatsinda gusa itimu yose abafana abakinyi abantu ze bose ba supporting Mulenge FC Edmonton tugomba kwisubiraho nyine tu murako none ubwo tugiye kwinjira mu gihe cy'imbeho ho muratangaza iki mufite izengamba no kuvuga ngo akawumbu kagiye guhagarika wapi uyu niyo yari game ya nyuma ya outdoor ariko dufite gutangira mu kwezi kw'icumi kugiye kurangira tuzatangira gukina imbere muri indo so practice za Mulenge ntabwo zizahagarika no kuwa gatatu next week tuzatangira gupractice hari abadukurikiye wenda badashoba bataba bamenya indo ari kivuze kuko dukurikiye n'abantu benshi indo wabasobanurira ko no gukinira nko mu kibuga gisakaye hasi no hejuru kirasakaye kurumva ntamvura nta sino nta kintu kibagira kubera ko hanze icyo gihe abahakonje abarona leje na sino nyinshi so none rero niki wobwira abafana babonye mutsindwa bino birazo bingana gutye abafana ni ukubabwira gusa nyine ntibacike intege tugiye dutsinda urebye iyi ni game ya mbere dutsinzwe muri season yose tugiye dutsinda buri game zose twozakwishyira hejuru cyane kandi ari abaturusha revo y'umupira ugasanga dutangiye kwihaya kuba koki ariko ari abaturusha revo z'umupira so ibingibi abafana bagomba kuzakira kuko abakinnyi babyakiriye bakagomba kwizera mu bakinnyi babo paka nyine season ya indo itangiye tuzakora ibindi bintu byiza kurushijwe ibingibi murakoze cyane rero reka tugushimire tunagushimira kuba Muhira TV yabasuye ikaba yacishyo kano kabumbu rero turizera ko mugiye gukosora ibintu byinshi wenda ubutaha tuzabona kabumbu kanyu keza ibyo mwakosoye ngaho rero gira cyubwira abadukurikiye cyane cyane by'umwihariko abanyamurenge batuye hano muri Edmonton icyo ijambo rya nyuma nuvuga no gushimira Imuhira TV buri gihe cyose muzamuza mugashyira game zacu live cyangwa mukadukoresha ibiganiro mukadusura mukanadufasha mu buryo butandukanye ikintu nuvuga gusa no kubwira urubyiruko rw'abanyamurenge bose ba Edmonton muze dukore timu yacu already team irahari gusa cyo dukeneye ni ukuyikomeza kandi abasore bitabira mu bintu za community bazaza bibuka yuko aho twavuye bagira icyo babafasha nk'ubu nyine urabona hariho bino bintu intambara iri haruguru ugasanga ari abantu bamwe kubera yuko ari kumwe na nyina hano na se na papa we na kaka wiwe ntiyibuka abandi bari haruguru ugasanga ntacyo bimubwiye gusa abasore tugomba kumenya iyo twavuye tugatangira gukorana na komunite zacu nimba ari amafaranga tukayatanga nimba ari imbavuze ngo barohereza ikintu iri haruguru tugakontributing urakoze ukoze kuri icyo kintu wenda cyo gutabara Imuhira kubera ibibazo biba biriyo aricyo muza mukora mwewe nka Mulenge FC kuko tugize amahirwe yo kuganira nawe umwe mu bayobozi aricyo muza mukora by'umwihariko nka Mulenge FC nta ikintu gihari twebwe urabona muri uno muhana wacu Edmonton harimwo amagurupe menshi harimwo ngo zatwigwaneho harimwo ngo za BCC ngo hariho za ineza twebwe ntabwo twinjira muri izo bintu by'amapolitike twebwe gusa turakora buri umuntu agira ahantu abarizwa ariko izina nka Mulenge FC ntabwo tuba tuvuga ngo turatanze amafaranga nka Mulenge FC ngo agende nka Mulenge FC cyangwa ngo dukoze ikintu nka Mulenge FC cyo muri community ibijyanye n'iya ruguru buri mukinnyi wese wo Mulenge FC agira intu zabarizwamo nimba ari BCC nimba ari twigwaneho nimba ari ineza buri umuntu akora ku giti cyiwe
urakoze cyane reka tugushimire nimba wenda aho bari kindi wifuza kuvuga twaguha umwanya ariko turagushimiye nk'Impera TV nta kindi kabisa ni icyo ngicyo urakoze cyane mugire ubumwe mukorere hamwe asigaye Yesu Kristo yaza bitukorera Imana ibahereze umugisha igihe cyahereza abana